Orore Kayibanda. Yagizarcha ati nkakoresha ibirori byo kurongorwa. Ubwo nyine muri make urungano rwa musezeye. No, ndashaka kumenya. Aurore nubwa mbere yaragiye gukora ubukwe. Nubwa kanga ni kunshura kanga yagiye kumugaba. Oya none se urungano rwa musezeye. Nurwakoze divorce n'abasi. Naba divorce bagenzi be. Nere sirumva hari abandi bamusezera. Ariko harimo n'inkumi. None se kuko yasezeye kurungano. Yego. Ubushize yasezeye kurungano. Ariko uyu mukobwa araba nazahora asezera kurungana akabivamo. Ngaho nyumvira. None se gusezera kurungano nta kibazo kibiri mu bana. Nyine yasezeye kuba bangana. Nubwa mbere ajya gukora ubukwe yari yasezeye kuba yasezeye kuba ajya gukora ubukwe. Kese nimba. Yasezeye kuba bangana. Yasezeye. None uyu munsi yasezeye kuba kise urore. Nabo nyine kuba bangana. Mu kigero ubu agezemo. Rero nkubwiza ukuri. Nubwo abakire batajya babavugaho nabi ngo bama ntibaba bakoze ubukwe. Ngo bakoze ubukwe bagomba gusezera kurungano. Ubu tuzajya kubona tubonane yanipfutse agatimba. None se? Yesu Kristo. Akosha uje akosha akore kamubwiza ukuri. Igize. Ntabwo ari amatiku. Ni amatiku. Nereza kumenya Aurore gusezera kurungano. Wana mugani wanditse ati uriya mukecuru azajya ahora asezera. Erega niko bavuze. None se afite imyaka ingahe Aurore? Ko numva mama ashaka kumugira umukecuru. Reka tureke kumugira umukecuru. Yabaye iminsi ryari? 2012. Zibyara? 2012. Imyaka 12 irashize. Yego. Ongera hindi. Yari afite. Nese ubwo muri minsi se si bajyamo bafite 18-20 gutyo? Mu bafite muri 34. 32 gutyo ahubwo. Ese urumva haracyari umwana. None se buriya yari akwiriye gukora ibirori byo gusezera kurunganora. Akosha abanyarwanda ese cyangwa azahora n'urungano rwinshi nyine cyangwa n'urungano rwa muri Amerika yari yarusezeye bwa mbere. Ubu azasezerwa mu Rwanda. Ubukuru cyangwa azasezerwa urw'i Burundi se cyangwa urwa mu Uganda muri Zimbabwe. Arare nawe aducanze makano rwose. Reka tubwizanye ukuri. Yari karanatwika buriya wasanga barari abadivorce bariya yasezeye se. Harimo n'amajigije nyine. None se ariko nawe wako wajya umenya ubwenge wakira. None se barayasezeye nabo nabaranyaga. Reka nkubwire yewe bajya bavuga ngo ubukwe buratahwa harimo n'ubutavumbwa. Oya ntabwo buravumbwa. Harya ubwo ngo nyiraba yazana ninde. Iyo ndirimbo ni iyande? Reka tureke kwita kuri nyiri ndirimbo. Ubu nawe yarize se kumwe abakobwa barira bari kubasezera babakoreye ibirori byo kubasezera mu bandi. Akose buriya rero ni umukobwa. None se ni iki? Si yari umumama se? Afite umwana hari? Yari umudamu se? Oya ariko nyine yasezeye urungano. Nyine yasezeye urungano. Urungano rw'abadivorce bagenzi be cyangwa se bangana. None se reka nkubaze. Abanyarwanda harimo n'abakobwa. Reka nkubaze ikibazo. Si byo? Drama queen aramutse agiye gukora ubukwe ntabwo yakora neza. Bana yagasare bereke babwire. Bana mudukurikiye. Jewe hariho abantu basetsa. Nyine subiza ndakubajije. Nkabura ukuntu mbigenza. Nyine subiza. Umbajije iki? Ndakubajije. Ubu Kayibanda Aurore Miss. Nyine. Yari akwiriye gukora ibirori byo kumusezera. Mu by'ukuri. Nyine nawe nakubajije. Yagombaga gukora ubukwe akavuduka kuko ntakiri burungana. Oya ari mu rungano. Nanjye nakubajije ngo drama queen aramutse akoze ubukwe cyangwa agiye gukora ubukwe bakamukorera a baby shower. Baby shower? Niko babyita se? Nako bride shower. Ariko rero nawe nawe mvuze ngo baby shower. Ukuntu bicurika byose. Agiye nyine muri bride shower. Sibyo? Ntabwo bayimukorera. Baba we. Agiye gusezera abaririmbyi bagenzi. Nana suriya we agiye gusezera abamisi bagenzi. Nana reka nkubaze. Sibyo? Mana we. Fata umutima wanjye. Umuntu witwa Gabi Kamanzi. Gabi Kamanzi we yaragiye gusezera urungano kuko ntararongorwaho na rimwe. Urumva none se Gabi Kamanzi yigeze akora ubukwe? Erega hari igihe uba ufite imyaka ukikaga yuko waba usoje. Hari igihe
nyine wikanga nyine ko ibintu byarangiye kumbe ari imwe ako jamwe sore yako mutangiye gukabya buri Gabi Kamanzi afite arakuza cyane Gabi Kamanzi buri arakuza ase buri Gabi nagaruta drama queen buri ase gabaruta ari ne gahongayire cyangwa rutarore cyangwa rutababutera nore ahubwo baba n'umuntu ukuze muri bose ari bwiza buri abwiza mba bona yarakuriye mu rugo ari mpaca oya mva kandi arakuze cyane mba bona kuze bwiza se oya bwiza nagakuze buri bwiza arakuze nago bwiza oya buri oya umuntu wasezera kurungana buri nari ngiye kuvuga ngo nitapendo ariko nibyo ntarakora n'urungano rwe ni ruhari we ntarakora nubukwe Imana ishimwe ko Anita Pendo atigeze ahisha abana ushatse kuvuga iki se we twana mu se urore uriya mugabo babanye bwa mbere barabyaranye burase uriya mugabo warabyarana bashobora kuba batarabyaranye kari akagabo nakamaraya nagiye kubona mbona kakosa eme tujye mu nkuru mana nyagasane undi muntu yewe buretse nanize ngo baze oya hari umuntu nyibukije buri ari nesano we buriya ari we nibyo yakora Bradshaw buragiye gukora uko naho nura muzongo uhe kandi uriya usinda akagonga buriya ari nesano agiye gukora uko nura muzongo byabasawa mana we jewe ndacyatangazwa na Bradshaw ya Aurore Kayibanda umutesi oya ariko ni sawa arya ni umutesi Aurore sha ni yitwa Aurore Kayibanda yitwa Kayibanda Aurore nyine gutyo Kayibanda Aurore arimwongereho umutesi nibuka wa mundi w'umutesi wapfujije umugabo muri Amerika akaza kiriza we ntaro kirongowe ngawe nyumvira ka ndamwibutse nawe wa umutesi mu pasiteri ako uvuze nk'ibintu kamunyibutse umutesi nkumbuje Miss Rwanda nkumbuje Miss Rwanda kuteze uvuze disamazine ubu ngubu uyu mwaka tuba tuzi wabaye Miss turi kwitegura nyine nanone baracyari wa wundi ho rugonga yarongera agonga baragonga gonga buri munsi ngo ngukunda amanyinya kuba yararokotse rero ariko ya modoka yanzu basenye yayubatse neza yarayubakishije nyine none se hari ubwo ari iwawe ishusho ryari hatakaye ingwa yari yanyweye manyinya ngo azenguruka za shiraxi ngo aragaruka yikubita Kigali heyiti ngo bakubita amashoti ngo bagira batya ngo hari ukuntu ngo hari amashoti ngo yaka nuko abakire rero ibintu banywa byaka muri karabu ntabyo nzi ngiye kubona ngiye kumva numva ngo hari inzoga bagira muri mu makarabu basuka yaka bagashyiraho umuriro ikaka nkajya kubona nkabona barahorobeje byaka nyabu nuko ngo yari irenzaga amashoti bakazana kameze wagira ngo bacaniyeho umuriro bush cyangwa ya bacanira abantu bari gupfa ngo hari n'abayinywa ngo ikabatwika oya nta ibyo ari gutwika ibyaha ibiri gutwika hangover ngo sinzi ibyo baba bari gutsirika njye kubona nkabona rero abana b'abakobwa badukunda kuba ituriya twakarivuga se noneho aha niho uku niko bavuga ngo hahiye iyo ahagurutse rero nibwo umenya ko kamutwitse neza noneho iyo ahagurutse agiye kubyina amapiyano agira atyo ukagira ngo ni Michael Jackson yatangira akatangira kurwara ikizungereza yarangiza ati ko numva harya za ndwara zitwa stromayo zimwe barwara stromayo za ndwara barwara zitwa stromayo stroke stroke nuko ukagira ngo yayirwaye se ariko di hari umuntu unyibukije ngo oda pasi we bite shayigo disi we oda pasi ngo ntuze yamuriye studio barayigurisha uramenye ntunteranye nawe turi inshuti nuko shariko disi oda pasi ariko we oda pasi harya n'ibiki yari agiye gutangiza we harimo nyamara hari umushinga yari agiye gutangiza oda pasi kera gitwara inda yari kirika akiri uruhinja yari agiye kuzarwara depression mashugashuga nga ninde nga ngaho nyumvira ako shaka ngo nje gushaka icyabuze ako shaka rikiriki nawe ntabwo ari umwana mwiza ako shaka rikiriki koko ubu
sha Kumera na wajye sigagira amateko. Reka twigendere mu makuru. Reka dusome amakuru. Eh